Ubushwiriri bwari bufite se yarabubyaye ari butandatu. Hanyuma arapfa. Umunsi umwe bwigira inama buti: "Tujye guhakwa." Ubushwiriri bujya guhakwa. Bumaze kugabana inka burataha. Busohoye kujya inama buti: "Turye iyi nka. Nitumara kuyirya dusubire kwa databuja aduhe indi." Inama yo kurya inka imaze kunoga, ubushwiriri butoranya imirimo. Kamwe kati: "Ndajya gusenya inkwi." Akandi kati: "Ndajya gukura amashyiga." Akandi kati: "Ndajya kurahura." Akandi kati: "Ndajya kuvoma." Tubiri dusigaye, agakuru n'agatoya. Kamwe kati: "Ndabaga." Akandi kati: "Ndagufasha." Ubushwiriri bujya mu mirimo yabwo, ubwasigaye imuhira inka burayica, burayibaga. Inyama buzigira neza, buratondora. Ubwari bwagiye ntibwagaruka. Akari kagiye gusenya kagize ngo karavuna urukwi, kanyerera intagarane karapfa. Akagiye kuvoma kabona igicucucucu cyako mu mazi, kati: "Yewe mwa we uri mu mazi, urakora iki? Reka nze ngukubite." Karasimbuka kitera mu mazi, kamera nkeri karapfa. Akari kagiye gukura amashyiga akitura hejuru karapfa. Akari kagiye kurahura kagenda kiruka karanyerera kikubita hasi intagarane nako karapfa. Aka gatanu n'aka gatandatu, twa tundi twasigaye imuhira, tubonye twarangije kubaga, tugategereza utundi ntitutubone, turibwira tuti: "Ahari babonye ibyo birira ntibaza." Kamwe kati: "Ngiye gushaka uwagiye gusenya, nimubona ndajya gushaka n'abandi." Akandi kati: "Ngiye gushaka uwagiye kuvoma, nimubona ndajya gushaka n'abandi." Akari kagiye gushaka uwagiye kuvoma karora mu mazi, kabona igicucucucu kako, kagira ngo ni wa wundi urimo. Karavuga kati: "Ubonye igihe wagiriye kuvoma ukaba ugejeje iki gihe utaraza? Dore twabuze icyo dutekesha inyama, naho wowe wibereye mu mazi. Henga nze ngukubitiremo." Karasimbuka no mu mazi ngo dumburi, kagenda gatyo karapfa. Akari kagiye gushaka akagiye gutashya kakabona kari mu nzira katandaraje, katazi ko kapfuye. Kati: "Niki gituma waheranye inkwi, tukaba twabuze icyo dutekesha? Twarangije kubaga kare, naho wowe wigaramiye mu nzira, nta soni? Reka nze tubonane." Kagenda kiruka gakuba ijosi karapfa. Udushwiriri turimbuka dutyo, ntihasigara n'ako kubara inkuru. Inyama ziribwa n'ibisiga.